ndabasuje bakunzi ba Domezo YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Domezo murabona ko mfite telefone mu biganza byanjye nkaba ngiye kukwereka mining bita Avive kuyijyamo n'ubuntu gukora amafaranga n'ubuntu niba muzi Bitcoin Satoshi cyangwa se Koa iteye nka Koa neza neza ijana ku ijana nkanze kuri link nkaba ngiye gufungura account aho bitandukaniye ni hamwe Koa watangizaga KYC ariko ahangaho utangiza email address reka dushyiremo email hano nitumara gushyiramo email witurebe ukuntu bayifungura email yange rero ni ya yindi woroshyiramo email yawe munsi hano wite ukanda aka kajambo byonyine no gushyiramo email ugakanda send OTP byonyine iyo ushyizemo email ugakanda send OTP bahita baguhereza akantu kagatablo kizengurutsa ukagategereza ino platform nibwo igitangira ingiyi ni mining winjiramo ku buntu bikaba nk'ibyakoa ahangaha rero urashyiramo V cyangwa vivre kutari robo iyo baguhaye ibintu rero biba byatinze nk'ubu bari kukubaza moto cycle urareba ahantu hari za moto dore naha ngaha nuko tubibona reba hari za moto ubundi nurangiza bari zukandaho ubundi tukora hano handitse verify ukomeze rero usoma icyo bakubajije akaba ari cyukandaho n'ukuvuga bara verify inze ntago ndi robo bampaye amasegonda 50 nangahe kuba bamaze kunyoreza message nkashyiramo hano email urumva kwisi sona wituza kuri email ukareba code dore ngiyi 3312294 3312294 ino mining ni nshya umuntu utari wi mining izatanga amafaranga wibuke ko yatangaga ibyo bitaga BTC giveaway igatanga ama bitcoin abantu bakabikuza muri cyumweru hanyuma noneho iza no kuyatanga mu nyuma hano rero uhita downloadinga application yabo download the APK APK ubundi ni nka application ibi bigambo bakubwira ntubyitaho application yose itavuye kuri Play Store ibi bigambo bigomba kuzaho kuko telefone yawe na Android nyine cyangwa se ikindi simbizi ariko hano njye nkoresha Android niyo mpamvu ibi bigambo bijeho itukora kuri download nta kibazo na kimwe bitewe n'icyo uri gukoresha rero hano hejuru tukanda kuri details ubundi ukajya ku installation application wowe telefone yawe no uyize ahantu ama application ajye buhazi njye application zanze ziza hangaha wangizuka tukanda install ubundi ugategereza iki install urabona ko handitsemo ngo installing wamara ku install ukatukanda open ukayifungura ugafungura application subscribe application wamara gufungura application noneho ukata ukomerezaho ugakora bya bindi byose email address ubugubu dufunguye application ibingi biri muri application urabona ko ari app email address ari urayishyiramo ya email yawe hejuru hanyuma noneho hano munsi handitse ngo send OTP urahakanda nanone nuko uvuga ngo cyagiye twafunguraga account none ubu ngubu turi gukora login hano nuko uvuga ngo dutegerejaga code bagiye kutwoheza kuri email nanone bwa kabiri ko dutegereje kadukomeze dutegereze ibingibi rero babikoherereza kabiri ubwa mbere ufungura account barabiguha wamara kuyifungura ukinjira kuri application noneho ubwa kabiri uri gukora login kuri application barabiguha iki kintu iyo cyatinze iyo ubonye kino kintu gitinze ukupa telefone ukongera ugatangira kubera ko biriya biterwa n'ama network ukupa telefone ukongera ugafungura application kugira ngo network zibashe kuza iyo ubonye network ari nkeya urakomeza ukagerageza namwe murabizi iby'ama telefone aciriritse murabizi kama telefone aciritse murabizi ubwo ndategereje ahangaha nta kintu ugomba kuba washyizemo ubundi nka vivura ko ntari robo kugira ngo banyohereze kari aka email bagahita bampereza ibintu byinshi bakambwira cyo guhitamo niba koko ntari robo kuvuga ngo hano iyi email ntabwo yishyiramo email yishyira hamwe gusa aha hejuru hano munsi ugategereza gakode bohereza kuri email mu gihe aya masegonda arangiye dutegereje kode rero bohereza kuri email wibuke kode barayohereje akagatablo kazamo inshuro ebyiri ufungura account ndetse unakora login noneho bampaye 6927 6927 ubundi noneho katuvivura hano kuri login ukaba ugezemo noneho ugakora ibingibi byose ukabyemeza abona ko iyo ukigeramo dore ibintu bahita baguha nibi ngibi tukora claim utu tuntu twose ugenda dukoraho claim uruko tugiye twuzura nko bakaka mbere ukanze claim nako katakavaho bagataho guhereza ama BTC 0.07 ama Vive yo urabona ko ari 0 ufite aha ushatse rero uhita ujya kuba followinga kuri Telegram cyangwa se ukaba followinga kuri Twitter njye ubungu nakwereka guko bafungura account initiate free airdrop ahangaha kuri initiate free airdrop iyo hakanze bahita baguhereza ibindi bintu byabo bahita bakubwira utu dutangazo wibuke iyi ngiyi ni cyashya
eh ingi ni cyasha kuvuga ngo urategerezaho kandi initiate ya drop subscribe ubundi ugategereza ahangaha urabona ngo zero round reward and claimed vv nibindi coin in toto nibingi we rero urategereza aka kantu ushatse wagakuramo kuvuga ngo ubu ngubu biba byabaye gutumira umuntu wawe rero kugira ngo baguhe byinshi cyangwa so mining byinshi urabona hano hantu handitse team yuje bakwereka umubare w'abantu watumiye ariko iyo batakweretse urabona ko ari devo ya mbere na devo ya kabiri bashyiraho iyo bakwereka umubare umenya ko nta muntu numwe uratumira hanyuma iyo bamaze gutumira abantu bose babara ahangaha kugira ngo utumire abashya rero itukanda hano wibuke ukanda team katukanda kuri invite friends katukanda hari handitse invite friends iyi niyo iberi referral code yawe hanyuma noneho recruiting team URL ni nko kuvuga ngo invitation ya link ahangaha niyo link yawe rero ufati link yawe rero katijana kuri WhatsApp ukayikorera copy urabona ko nyikoreye copy ukaza hano nko kuri WhatsApp wenda n'urugero ukaba wayandika wenda ngo invitation link kunyine bakamenya ko ingi ariyo invitation link warangiza hano munsi ushatse wakandikaho invitation code bakamenya ko ari wenda invitation code yawe noneho invitation code kabaraka kajambo ariko ino invitation code si itegeko icyo upfa no kutanga link yawe iyo nyine niyo link utanga ariko ari igihe umuntu abivanamo atabishaka akabura code bagahita bayimubaza ugiye bayimubajije yabivanye mata bishaka agakode itumuhereza na kangaka na akagakode niko uhita umuhereza nyuma wangiza ukamwoherereza iyo umuntu rero umwoherereje akakana akabona invitation link na invitation code atayinjira nk'ibisanzwe iyi ngiyi rero iteye nka kowa neza neza ijana ku ijana no kuvuga ngo urabona iracyari cyashya acyari cyashya yigiyemo ubona umubare w'amabits ufite ariko kuyabikora muri kano kanya ntago tuzi ngo make yo kubikora nangahekeze nimbanza gusoma neza nkareba uko imeze nuko nari nyikoze byihuse cyane kugira ngo hatazagira umuntu n'umwe uyicikwa wakoze kunkukira rero mu zindi videos z'ubutaha ntucikwe ndimo ndabikura aya mabits ama bitcoin ndi kuyabikura ntuzacikwe hanyuma noneho rero sasa aya ma vv nayo turimo turacreaminga nka kuri twabikwe ayo muri koa nabyo ntuzacikwe kuvuga ngo hano nta kintu kimwe yemere gucikwa utu twose nzagenda ntugusobanurira neza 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 kugeza igihe uzatumenyera wakose kunkurikira bibuka gukora subscribe wari kumwe na Dumezo ciao Dumezo subscribe.